gice cyacu cya kabiri niko nagita cy'ikiganiro bya bihe aho tuba dufite abatumirwa. Uyu munsi turi kumwe n'abatumirwa badasanzwe, ngira ngo mu minsi ishize bagiye kudusoreza umwaka neza. Tumaze igihe twakira akenshi twakiraga umuntu ku giti cye cyangwa se akaza ari umuntu umwe, yaba ari n'umuntu ufite urugo cyangwa se imariye ntazane n'uwo bashakanye. Uyu munsi rero by'umwihariko cyangwa se agashya k'uyu munsi nuko turi kumwe n'umuntu wuzuye. Ni umuntu n'urubavu rwe, mbega ntabwo kuvuga ngo urubavu nta ruhari cyangwa iki. Rero twiteguye kwakira package yuzuye, twiteguye kwakira ibintu bishimishije Imana yaduhaye mu gice cyacu cya kabiri cy'iki kiganiro. Reka rero ntabigisha amatsiko twakira abatumirwa bacu, turabakiriye kuko sinzi, ntabwo nzi kuba ni bigenza. Niba ari ladies first, niba ari simbizi, ni karibu. Murakoze. Nitwa Isimbi rya Yesu Shengero Mutwite. Ndi umugore nkaba n'umumama. Umugabo mbere, umugore araza kwivuga, mfite abana 4. Murakoze cyane. Turakwishimiye cyane ko numva wagira ngo hari ikindi kintu kibura isi. Nkunda Yesu. Usengera? Nsengera muri Zion Temple, mu muryango wa Yuda. Umuryango wa Yuda. Ukaba ari n'umuvugabutumwa? Ndi umutete. Mvuga ubutumwa bwo gukoropa nakoropa, ntacyo ntakora kubwa Kristo, ariko n'ibyo nakora byose nabivuga. Ubwo ndi umuvugabutumwa. Akora umuntu mwiza uhora aseka. Njye navuze umunsi namubona adaseka. Rero niba ukeneye umuti, ufite nk'ikintu cyagutraumatije, fata akanimero ka Isimbi hano cyane. Ni Munezero, njye mwita Munezero. Reka dukomeze. Murakoze. Nitwa Irambona Kave. Byinshi yabivuze. Ni njye mugabo abereye umugore. Nanjye byose nsengera muri Zion, byose yamaze kubivuga. Murakoze cyane. Mugabo ari abantu bagira umutwaro w'umuryango? Yes. Ariko nyinshi mutavuze bya HMTC. Hari ibyo twabitse turi bugende tuvuga. Mwibibika. Uyu munsi mwaze gutanga ibyo Imana yabashizemo, n'abakora kuri ibyo mubika. Turi abakozi b'Imana. Turi abantu b'Imana, turi abana b'Imana, turi abakozi b'Imana. Dukorera cyane cyane ku musozi w'umuryango. Aho ngaho umusozi w'umuryango ariho haba umutima w'Imana, kuko yaremye Adamu irangije ibona ko atari byiza ko aba wenyine. Mu yandi magambo ihita imuremera umuryango. Kuri uwo musozi niho tuba, turi ku musozi w'umuryango. Turi abantu bahagurukiye guhindura amateka, abantu bita aba history maker. Turashaka gusiga amateka, gukora amateka muri Yesu. Yego. Yesu abamugisha cyane. Reka tudatinze tugane ku nsanganyamatsiko yacu y'uyu munsi. Tuza kuganiraho, turagira ngo tuganire muri rusange ku mibereho y'ubu ugereranyije n'uko iya kera yari imeze. Ese iyo umuntu avuze iryo jambo, ikintu cyangwa gitakiza mu mutwe wawe Pave? Iyo umuntu avuze ijambo ku mibereho y'ubu ugereranyije n'iya kera, buri muntu wese arabona ko ibihe byahindutse, cyane cyane tugendeye ku kwiyongera kw'ikoranabuhanga. Cyane cyane njye mbyitirira ko ari ikoranabuhanga byatumye inzego hafi ya zose, haba ubucuruzi, domene zose zarahindutse. Igihe ntabwo nshaje ariko sindi n'umwana, ariko nabyirutseho umuntu kugira ngo avugane n'undi agomba kumwandikira ibaruwa nkiri umwana, niko nabibonaga. Ariko ubu mwana ukajyanwa nande? hari n'igihe bayishiraga muri bisi yageraga mu gasenta aho igomba kugera bakayijugunya hasi. Imvura yakwikajyakira. Ngo
nta cyizere ko ibaruwa yagezeyo. Umuntu yabimenyaga ari uko bamusubije, nawe bagusubiza bakabigenza gutya, nako bakabigenza gutya. ubwo bisa nibaza ijugunya imvura ikagwa bagahita bayikanda. Ubwo nyine urumva ko izaburiraga mu nzira nizo zari nyinshi. Rero igihe tugezemo aho umwana ubwo ndi kuvuga umwana nyine, ubwo aho umwana w'imyaka 18 14 aba ari wenyine ari mu cyumba cye, akaba arimo kuvugana n'abantu b'isi yose, byanze bikunze bigomba kugira impact, bigomba kugira ikintu bikora ku muryango. Ntabwo uko umuryango wari umeze cyangwa ibihe uko byari bimeze kiriya gihe byakagombye kugenda gutya, ibintu byose byarahindutse. Niko mbyumva nge, mbyitirira ikoranabuhanga cyane ko turi mu gihe cy'ikoranabuhanga, turi mu gihe kiri digital, ni monde digital niko bakunda kuvuga. Aho umuntu aba ari mu cyumba cyangwa ari muri salon ari kumwe n'abantu baje kumusura, ariko atari kumwe n'abo baje kumusura, ahubwo ari kumwe n'abo muri Amerika bo bazi ko ahari kandi adahari. nyamuna aho umuntu aba ari mu rusengero kandi atarurimo. mujye mugerageza rwose, yibaza ko ujya gusura umuntu agahita ajya muri Manchester, akajya muri Manchester. gerageze kabisa. Ni ibintu bikomeye cyane. Urakoze. Hanyuma hari ikintu wari uvuzeho ngo umuntu ashobora kuba ari hano yicaye hano, ariko mu by'ukuri akaba ari mu kindi gihugu cy'isi, kuko isi kugeza ubu ngubu yabaye umudugudu. Mama Isimbi, hanyuma ndagira ngo tubwire ko bwawe iryo koranabuhanga ni ryiza, rifite ibintu byiza ariko rifite n'ibibi. Mu bintu bibi rifite rero biteye impungenge, kubwawe wumva umwana yatunga telefone ya smartphone ryari, ku buryo ubwenge bwe bubasha kujera cyangwa se guhangana bya bindi biba ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye tubarizwa. Murabizi se ntabwo ari byiza pe. Natwe abakuru hagiye wisanga umuntu yakwiyongoje akakubwira gusa uyu muntu asanzwe nzi. Noneho ibaze wumva wewe umwana yatunga iyo telefone ya smartphone mu gihe kingana iki, kuri tutaba dufite ikibazo. Se buri bibazo dufite, abana bacu ntabwo bari kwicwa n'iryo terambere turi kuvuga, kubera ko turi gusa nkaho tubashyira mu bintu bataragerera igihe. Yego, murakoze. Ku birebana n'abana, abana b'iki gihe, ku mugani wa wundi ngo nta ngoma ibura abubu, ariko abubu bo bazahoraho, iby'iki gihe bizahoraho, kuko usibye Imana mu Baheburayo 13:8 hatubwira ngo Yesu Kristo uko yahoze niko ari kandi niko azahora. Ariko umwana w'umuntu wese agira ahashize akagira na hanone, kuko ahashize ntabwo twari duhari. Rero mu mateka y'ibyahise tujya tubyumva twumva ngo hari hameze gutya. Ubu rero uyu munsi tugeze muri monde iri digital, biragoye kugira ngo wime umwana telefone. Biragoye, wenda nubwo baba batazifite, ariko muri iki gihe ujya kubona ukabona akana ufite umwana mutoya w'amezi 11 ariko azi guslidinga muri smartphone, arazamura akamanura, azi yuko ushyiramo n'ibintu adashaka karira. Ikibazo rero si ukuyimwima cyangwa kuyimuha. Mbona Bibiliya iravuga mu Migani 22:6 haravuga ngo toza umwana, menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo, azarinda asaza atarayivamo cyangwa se akiyirimo. Ikibazo si uguha abana cyangwa kutabaha, ahubwo uwamutoje iki akiri umwana. Bibiliya iravuga ngo menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo akiri muto. Ni ukuvuga ngo umwana arumva, umuntu uko aremye akiri no mu nda arumva, agira reaction, ashobora kubabara, ashobora kwishima, ashobora guseka, ashobora amarangamutima yose twumva, kuko umuntu ntabwo ari iki gikarikasi ngo wumva ngo nuko ari akabebe ngo kakandi kakivuka ngo nuko kiri mu nda. Umuntu ni umuntu physique ufite umubiri, ni umuntu w'umwuka. Umuntu afite umwuka, ko Imana yavuze ngo reka duhumekere muri uyu muntu umwuka wacu ase natwe. Hanyuma afite n'amarangamutima, afite ubugingo. Nyabuneka ntabwo kuba umuntu ari umwana bimukuraho kuba agizwe n'ibyo bice bitatu.
aho niho bipfira. Nubwo ari umwana, nubwo ari uruhinja, nubwo ari umubebe uri mu nda, ariko afite ibice bitatu. Ntabwo ugomba rero kuvuga ngo ubwo ndi umubyeyi ngo ntwite ngomba kurya imbuto. Turabizi ibintu batubwira dutwite, ugomba kwigengesera, ugomba kurya imbuto, ugomba indyo yuzuye. Umubyeyi w'umupapa bati ntukababaze umumama. Ibyo ni ibikwereka yuko umwana agomba kuba yuzuye impande eshatu, mu mwuka, mu bugingo no mu mubiri. Ubwo rero wa mwana ubyaye azi kumenya telefone ko ayireba, kuko ibiriho n'ibyo umwana akuriramo. Iyo ubyaye umwana uri umuhinzi, amenya ibyo guhinga, amenya isuka ko mama ayifata akayihingisha. Ni nayo agira igikinisho kuko akina n'isuka. Umwana w'umusirikare akina arasa, umwana w'umufundi akina atera inyundo. Rero kuko ubu ngubu dufite ama smartphone twese, abana bafite amatsiko, nabo bakinisha telefone, bazi kuyimenya. Kandi kuko mu mwana ni umuntu Imana yashizemo ubwenge, azi nawe gukora research. Ubwo rero ababyeyi cyangwa ab'iki gihe twebwe twe gushaka kumva ko abana batazi izo telefone, ko twe tunazibonye dushaje, ariko bo bazibona ari abana barandusha na tekinike. Hari igihe nsanga umwana ari mu bintu bamwe naho wageze ute, agiye kubikuriramo. Igikomeye cyangwa igikenewe ni uko dutoza abana, tumenyereza abana inzira bakwiriye kunyuramo. Tubatoze bakiri impinja kuko barumva, tubatoze ijambo ry'Imana, tubatoze ko amaso abereyeho kureba ariko atareba ibintu byose. Tubabwire ko amatwi abereyeho kumva ariko tumva ibintu byose. Nitubamenyereza tukabatoza guhitamo, amahitamo, kubona ngo ibi barabireba, ibi ntibabireba, ibi barabyumva, ibi ntibabyumva, garukiriza aha. Ibyo rero babyigira mu muryango, ibyo rero babitoza umwana, kandi iyo wabimutoje arabikurana. Bibiliya yatubwiye ngo azarinda asaza atarabivamo. Murakoze. Papa Herve, nk'uko watubwiye ngo turi mu isi ya digitali, turi muri monde digitali, nk'uko twavuye hano. Hanyuma kera ukuntu twabagaho, twari ugukubitwa kugira ngo reka telefone ngo ibiki n'ibiki. Ubu warafashe telefone y'umubyeyi, njya mbisipoza uyu munsi nk'abakunda abana bo bubikira, bifuza ko barabayeho kera bari kuba inkoni barazihaza, ariko ntabwo ari iyo si turimo. Ese nawe uri bro, kuko usanga iyo myumvire ya kera n'ubu ngubu igihari, turacyayifite twese. Aho ugasanga kugira ngo wigishe umwana ikintu ni ukumushukuza telefone, ni ukumwambura telefone. Ugasanga hari umwana ugeze nk'imyaka 20 ataratunga telefone, umubyeyi azi ngo nibwo buryo bwo kumurinda. Ntabwo nanjye mbona ubwo buryo bwo kumurinda. Murakoze. Aho icyo kibazo umuntu yakibona muri angles ebyiri. Njye nemera ko umwana umuntu ashobora kumuha telefone ariko mu gihe kiri limite, mu gihe runaka ukamutoza ko telefone cya mbere ntabwo ari yawe, ariko kugira ngo nanone aho kugira ngo umwana ahorane amatsiko, kuko amatsiko naje gusanga ariyo yica ibintu byose. Iminota runaka ni nako tubigenza twebwe mu rugo, muri experience yacu ni uko nguko tubigenza. Hari iminota runaka twabageneye yo kubemerera kujya kuri internet, kandi nanone tukabatoza muri kwa gutoza yavugaga ibikwiye kurebwa n'ibiye. Hari n'igihe umuntu areba ibintu ukamubwira ngo ibi ntabwo ari iby'abana, ntabwo ari ibyo ku myaka yawe. Ibyo yavugaga ni ukuri. Akenshi twagiye tugira amakosa yo kwiyumva, gutekereza ko umwana ni umwana, ntabwo yumva ibi. Ntabwo umwana iyo mubwiye ngo ibi si iby'abana abigeraho agasimbuka, ariko ni kwa gutoza. Ntabwo uri bubimubwire umunsi umwe ngo birara bimucengeyemo, ariko umwana uko wagiye umutoza biramufata. Arajya kuri telefone akamenya ngo ndajya kuri YouTube, njye kuri Spellbook. Hari n'igihe urabona ko social media hari igihe kuzanira ibintu utayisabye, ariko njye umwana wanjye naramwimyumviye avuga ngo ibi bintu bikureho papa, ibi ni bya Satani. Kubera ko
yarabonye abantu babyina imiziki mu buryo budasobanutse batambaye neza, aravuga ngo dora ibi ni ibya Satani. Ariko kumuteza amatsiko yafata telefone ukayimushikuza ukamwumvisha ko adakwiye no kuyegera, niho hava ko amatsiko azamumerera nabi, uzajya muri dusha yikwibe cyangwa ntabwo ari byiza. Numva rero ko hari uburyo umuntu ashobora gukontorora ibintu, akamugenera iminota runaka, akamwemereka ko telefone ntabwo ari yawe, nturanagera n'igihe cyo gutunga telefone, uzayitunga nurangiza dufate nk'urugero segonderi, agakura ategereje ati icyama nkaragiza segonderi nanjye nkatunga telefone yanjye kuko papa yarabimbwiye cyangwa mama yarabimbwiye. Murakoze. Hanyuma hari ikibazo ushaka kubabaza tukiri muri ibyo bihe bya kera, wenda twavugamo byinshi, ariko by'umwihariko ndagira ngo dusubire ku bintu bya sante cyangwa se by'ubuzima. Kubera iki muri iyi minsi hariho indwara nyinshi zikomoka mu byo turya urenze ugereranyije n'igihe cyagera, cyangwa se kera nabwo byabagaho nuko wenda bitagaragara? Amadiyabete, amahypertension, amagute, indwara z'imigongo, amastroke, yewe ari nabyo bigenda bikaba amastress agenda atera kwiyahura, indwara zo mu mutwe cyangwa se ariko niko bazita indwara zo mu mutwe. Ugase mu by'ukuri muri ibi bihe biterwa n'iki? Murakoze. Ibihe bya kera byari byiza, ariko navuga nanone mu ruhande rwabyo, kera abantu baryaga ibiryo biri fresh, ukuntu nyine sindi uwa kera cyane, ariko ndabyibuka twebwe ntabwo ibiryo byavaga ku meza. Hari abana b'ubu umugati uva ku meza. Mu minsi yashize amata yavaga ku igare, ariko ubu abana ngira ngo ntibazi ko anava no ku igare, ava ku meza, ava mu nyange, ikarito y'inyange akabona ikarito ivuyemo amata. Ariko twebwe kera cyangwa se abambere yacu, ibiryo byavaga fresh mu murima, bikaza mukakura ibijumba mugahita muteka imboga ziri aho ngaho, niba ari ishu, niba ari ibintu byose byavaga mu murima. Muri iki gihe rero ibintu ntabwo biva mu murima direct ngo tubirye, biva mu murima, hakabaho igihe bizatugereraho. Usibye n'ibyo mu mirima hari imiti batera kugira ngo haze byinshi, amafumbire mvaruganda n'ibindi. Icyo ni kimwe. Ibintu turya ntibikiri fresh, ntabwo bikiri umwimerere nka kera, bijya kutugeraho biciye ahantu henshi. Icyo nacyo ni kimwe mu bintu byatuma tubirya bikadutera uburwayi. Ikindi cya kabiri ni uko ntabwo tugikora nka kera, dukoresha ubwonko cyane, aribyo byandi twavugaga ngo digital, turaba ikoranabuhanga. Urumva niba wicara muri salo ukaba uri Manchester, ukaba uri muri Amerika, ugashyiraho akavideyo mukaba murebana n'umuntu, ibintu ntibigikomeye. N'umuntu uri mu kindi cyumba, aho kugira ngo ubyuke ujye kumureba, n'umuturanyi uri hirya, uprefera kuvuga ngo reka mfate telefone mu telefone. Ntabwo imibiri yacu igikora exercice physique, sport ariyo. Kera ntabwo twagiraga ngo kwa gatanu ni sport, oya, byonyine kujya ku kazi yari amaguru, kujya kwa bakanaka yari amaguru, twajyaga ku ishuri n'amaguru. Ndabyibuka tuba ahantu muri Sahara tujya kwiga Saint Joseph, twagendaga n'amaguru, ukagenda urugendo, umwana agakoresha imbaraga z'umubiri. Ariko ubu ngubu ni bus, ahantu uva mu nzu, niba ari ahantu hari ufata moto, wagera muri taxi, mbese ibintu ntabwo imibiri yacu igikora imyitozo ngororamubiri. Ibyo rero byose bituzanira uburwayi, bituzanira amadepression, kwicara ukumva urigunze, nta nshuti, telefone n'ibishizemo umuriro, uhita wumva ubaye nkaho hari ikindi kibazo ugize, hari ikintu ubuze, telefone ishizemo umuriro, nta charge mufite hano hafi, ukumva urakungabanye. Kandi kera umuntu yisanzuranaga na mugenzi we, mukaba muganira, mukaba museka, mukaba mubyina, mukaganira, bya bindi twita ubu ngubu guta umwanya. Hanyuma nanone hari ikintu
dushaka ko tuganiraho tugendeye uko kera byari bimeze. Muzi ko hari gahunda y'u Rwanda igihugu cyacu yo guteza imbere umwari n'umutegarugori, ariho hazamo uburinganire n'ubwuzuzanye bw'abashakanye cyangwa se bw'umugabo n'umugore, ariko tubyumva muri context itandukanye cyangwa se mu buryo butandukanye. Ndagira ngo noneho tujye muri sosiyete cyangwa se abaturage muri rusange. Wowe ubona ari ab'ubu ngubu n'abakera abashyiragaho igitutu kinini ku mwari n'umutegarugori, ni abakera cyangwa ni ab'ubu ngubu? Ngewe uko mbyumva murakoze, ariko uranyemerera ngira aka comment mvuga ku byo mwari mumaze kuvuga. Nta kibazo. Nk'umugoronome hari akantu nize ubuhinzi, hari akantu mwavuze numvise nshaka gukosoraho gato. Ntabwo ifumbire mvaruganda, amafumbire dufite mu Rwanda nta kibazo dufite nayo ko ariyo yabateza ikibazo, ahubwo icyo mwavuze kurya ibiryo biri fresh, cyane cyane ibiryo byagiye binyura mu nganda bakongeramo izindi product zituma bidasaza, akenshi nibyo biteza ikibazo. Ugasanga aho kugira ngo umuntu anywe amata akamye, ahisemo kujya kugura nido, ibintu simvuze ko ari ibibazo ngo tubireke, ariko percentage nyinshi ntabwo bintu haba ari byo byiza. Ibyiza ni biriya biri fresh. Naho ubundi ifumbire mvaruganda dufite, inyongeramusaruro dufite mu Rwanda nta kibazo zateza, turamutse dufite discipline y'imirire. Nigeze kumva umuzungu yari yaje inaha muri Afurika, arimo kudukoresha inama, aravuga ngo abantu ngo bafite inda nini ngo nk'abakire bo mu bihugu bikennye. Icyo gihe twari muri sale, abantu benshi twari dufite inda, nanjye nari nyifite. Abantu bazi naragabanutse, nahavuye mfashe ibyemezo bikomeye, kuko ni discipline. Kuko bya bindi mwavugaga, usanga umuntu yarakuze arya neza ariko azi ngo ari kurya nabi, kubera ko yariye ibishimbo n'imyumbati bigeretse, akagira ngo ari kurya nabi kandi ari kurya neza. Noneho yabona akazi, yabona amafaranga, akavuga ati po ndabicitse, sinzongera kubirya, akimukira ku nyama n'amafiriti, akarya brochette, yagera mu rugo buri mugoroba akarya brochette, akarya n'akabenzi, akarenzaho fanta, coca, fanta 3. Kandi iyo baze fanta bavuga ko fanta ibamo nk'utuyiko 12 tw'isukari, coca cyane. So ugasanga umuntu ubukire, amafaranga abonye aho kumubera umugisha, ahubwo amubereye umuvumo. Niko nabyiye, ni bya bindi bavugaga by'imyumvire. Rero nanjye iyo myumvire niyo nahinduye. Baravuga kunywa amazi, sinanywaga amazi. Baravuga gukora siporo, nari narayiretse. Sigara rero nazamuka esikariye 3 nkumva ndimo kwahagira, ndavuga ibi bintu noneho na wa muzungu avuze ibyo ngibyo, numva ni ikibazo gikomeye. Abakire bo mu bihugu bikennye, ariko byatumye nkora research, nsanga no mu bihugu bikize abakene baho nibo usanga babyibushe cyane. Abakire babo bya bindi byo kurya ibiryo biri fresh, kuko banabibona bibahenze, twe tubibonera ubuntu. Ibiryo bihendutse biba birimo ibisukari byinshi, usanga ari byo nyine bituma. Niyo mpamvu yakoresheje ijambo ngo abakire bo mu bihugu bikennye. Byatumye tubitekerezaho cyane. Ntawe ndimo kuvugiraho ko nanjye inda nari nyifite, ahubwo ndimo kubanguraje ngo dukore siporo, tunywa amazi, tugabanye ibisukari. Umeneze neza, wabaye fit? Yes, ndi fit kabisa. Niyo ndi mu kazi wabaye nanone umujene ndi cyane. Burya usanga abantu ari twe twisazisha. So ngerageje gusubiza ikibazo rero mwari mumbajije, nyambaza ngo society ishiraho igitutu cyinshi ku mukobwa, niba ari umwari n'umutegarugori. Ubu ngubu cyangwa se kera? Yewe mbona ari kera.
buri muntu yagisubiza uko acyumva ariko njye mbona hamwe n'uburinganire burimo kugenda bwamamara bwigishwa ubona ko pressure yari iri ku mukobwa cyane kumucunga kumubwira ko ibintu byemerewe nutwara inda y'indaro tuzajya kukuroha bya mbyumva sinabibonye ariko narabyumvise nkaho ari we wayiteye ntibanamubaza uwayimuteye ngo ninde biyenda bajye kubarohana ari babiri numva ko kera umukobwa yari ariho pressure nyinshi ahubwo umugabo ari uri ufite freedom cyane ubu rero hariho tendance yo gufata abana bose kimwe uko mbibona njye mbona pressure yaragabanutse ku mwana w'umukobwa yaragabanutse ariko urumva ni ibyo byarafashe igihe kirekire mbwira ko bizakenera indi myaka myinshi kugira ngo nabone bihinduke bisubire ku murongo hanyuma tukiri aho nagira ngo tuganire uko sosiyete y'u Rwanda uyu munsi ifata umwari cyangwa se umutegarugori ufite amafaranga impamvu kino kintu cyanjemo cyane hari nko kumva nk'umuntu hari n'ubigeze kumva bari umubyeyi ari kubyina umukobwa amubwira ngo gurisha imodoka ufite ngo nta musore uzagutinya ufite imodoka ngo keretse n'ujya hanze mbitekerezaho hashize iminsi maze kubyumva n'ababyeyi bagera nko muri 4 ababyeyi bari kugira abana babo izo nama nkavuga se ko twitwa ngo turi muri digital ariko se imyumvire yacu igiye gusubira inyuma mu by'ukuri umwari cyangwa se umutegarugori muri iki gihe ufite amafaranga cyangwa se ufite ubushobozi reka nkoreshe ijambo rifatika wenda abaye anaburusha uwo bagiye kurushingana cyangwa se bazarushingana ubona sosiyete imufite uko mbibona mbona ikibazo cy'umwari wagize ubushobozi wazamutse wagize inzu n'imodoka ikibazo nkibona uburyo bubiri uburyo bwa mbere ni umwari bwe bitewe n'uko bitamenyereye nyine ko umwari atumbagira ngo ajye mu kirere tumenyere ko abari n'ubundi babaga bari inyuma umubyeyi yaburaga minerivare yabona amafaranga ari makeya agahitamo ko umukobwa aguma mu rugo umuhungu akajya kwiga so umwari yari inyuma n'ubundi muri sosiyete yacu ntabwo tumenyereye aho umwari yazamutse yubatse inzu yagize ariko nyine kubera ko isi igenda ihinduka hari igihe uwo mwari nawe ashobora kwiteza ikibazo kubera ko yazamutse akumva yabaye igitangaza ubwo ndimo kubivuga ko byumva kuko izo case nazo hari aho njya nzibona ugasanga umuntu ntabwo akibonana kubera ko nyine yageze mu rundi rwego n'uwango babasore bakagira complexe yo kumwegera swati complexe bakayitera cyangwa akaba ari uyibatera ariko nge nkeka ko umwari wateye imbere umwari waguze imodoka umwari wubatse inzu agakomeza yicisha bugufi nk'umwari nyine nta kizabuza abasore kumwegera ahubwo nge numva baba bagakwiye no kuba ni inyongeragaciro reka nkoresha iyo teme sinumva ko umuntu yajya guhitamo umuntu yabonye ko ari umunebwe udakora akavuga ko umukobwa wateye imbere urimo kwiteza imbere ari we kibazo ahubwo wa mwari natera imbere akomeze hari terme bakunda gukoresha ngo kugumiza ibirenge hasi agumiza ibirenge hasi muri rya terambere rye akomeza ace bugufi nta kibazo kizabaho abasore nabo ubwo nababwira ko badakwiye gutinya kuko bibaho koko abasore babona umuntu yazamuye urwego muri economic bakavuga baturiye nitunamwegera ntabwo ari butwemere ugasanga abasore nabo bariyirukanye ku giti cyabo habaye ikibazo ejo bundi nanjye musoma nimenya ari abakobwa bo muri Nigeria muri Ghana babaganga barimo kureklama bavuga ngo barambiwe nuko abahungu babatinya ngo ntabwo baza ngo kubadraga ntabwo bakoze association yo guhamagarira abahungu muze
muze nyamuneka muze turi abakobwa nk'abandi rero abakobwa n'abanyamafaranga ni abanyamafaranga bo babashinja ngo barirata kuko nabisomye ngo bavuga ngo turirata ariko ntabwo twirata ahubwo baradutinya so numva ko ari ikibazo cya ya sosiyete n'ubundi igenda ihinduka abantu ntibamenye ko yahindutse ngo bahindukane nayo agakomeza muri bya bitekerezo bya kera Isimbi ndagira ngo nawe utubwire mu byo papa yavuze muri iki gihe turimo hariho ikibazo cyo gusenyuka bw'ingonesha kandi hari ingo tuzi natwe twagenderaho ingo zigasenywa n'uko umugabo yananiwe kwakira yuko umugore nabyita ko yateye intambwe kumurenza swat arinjiza amafaranga kumurenza cya kabiri se afite amashuri menshi yagiriye ubuntu bwo kwiga aramusiga cyangwa se afite yaramenyekana yabaye famous ugasanga umugabo biramugoye kubyumva ibyo bintu ubona biterwa n'iki murakoze ikibazo kirimo aho uko sosiyete cyangwa ibihe uko bigenda bisimburana nta kizakuraho uko Imana yaremye umugabo n'uko Imana yaremye umugore nifuza ko ngira isengesho cyangwa se icyifuzo mu mutima wanjye cy'uko dusubira ku mahame ya Bibiliya nubwo ibihe tugezemo bifite ukuntu bizamura umwana w'umukobwa cyangwa se umugore ibihe bikageraho abakobwa bafite amafaranga kurusha abahungu ariko dusubire ku mahame ya Bibiliya umugabo ni iki umugore ni iki kuko ibi bihe turimo kuko turi mu kiganiro cya bya bihe ibihe bya kera amahame y'umugore yarazwi iyo tubyananije dusanga umugore yarakoraga n'ibintu byinshi cyane ariko nyine ntibishyirwe ku gipimo iby'inka byinshi iyo mbitekereje cyangwa mbirebye biba ari ugukuka simbizi cyane nibo bakoraga ibyo bintu byose. Ese abagabo bakoraga iki? barakamaga akayanywa ihene kandi nibo bazigaye twari dushinzwe kubatekera none si umuntu akameze ataragiye urumva ibyo bintu kandi ntabwo bareklamaga cyane n'ubwenge kenshi baravuga ngo inyuma y'umugabo ukomeye hari umugore ukomeye abagore bakoreraga muri background ugasanga baba hafi y'abana bariho baratoza za ndangagaciro yego umuruho mwinshi n'umunaniro mwinshi ariko Imana ishimwe ko yaremye umugore mu bushobozi abishoboye kuko nta mubyeyi nta mugore wishwe n'umuruho n'umunaniro ntekereza ko Imana ishimwe nyine ko yaduhaye ubwo bushobozi bwo gufata uburemere bw'ibyo bintu byinshi byonyine n'ibise no gutwita amezi 9 no kubyara ukongera ukisubira ukabyara uwa kabiri gatatu abakera bo 7 8 na 11 barayigezaga ariko ikintu gikomeye kirimo gusenya ingo muri iki gihe nuko abantu batakiri kwimenya umugabo ntazi ngo umugabo ni iki umugore ntazi ngo umugore ni iki kandi tukabimenya atari mu buvugizi bwo hanze kukubwira ngo uri umugore urashoboye ukarega agatuza cyangwa se ugashyiramo urukweto rurerure ugatwara benzi yawe ukaba ufite post ikomeye cyane ukumva ko uri umugore uraho urimo wenda muri ya terme uri guslayinga uri ahantu ariko umugore mu mahame ya Bibiliya ni iki dutoze abana bakiri bato natwe n'urubyiruko tubabwire ngo umugore Imana imurema imutekereza mu bitekerezo by'umuntu waremye umugore urabona niba ari market Toyota cyangwa Nokia cyangwa iyo telefone ufite cyangwa iyo radio hari ukuntu ushyiramo shene utabikora ntabwo wabwira iyo radio ngo ivuge wayijimije hari amahame uwayikoze yashyiriyeho bayicana gutya bayizimya gutya ikibazo gihari umuntu umukobwa cyangwa umugore ntabwo ashaka kujya ku isoko kuwamuremye
mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya ngo tumenye ngo umugabo Bibiliya imwita iki, imukeneyeho iki. ese tukiri aho ngaho hari ikintu nshaka kukubaza. Wenda amahame muri Bibiliya turabizi ategeka umugore kuganduka, iyo ni topic, hanyuma igategeka umugabo gukunda, ariko hari realite y'ubuzima turiho uyu munsi. Rero reka dusipoze nk'uko wize, wenda nka papa Herve akaba afite wenda nka masters, wowe ukaba ufite nka PhD cyangwa uri doctor mu kintu runaka, hanyuma ukaba ufite business, ukaba wikorera, wenda wakorera umushahara, ukorera miliyoni 2 ku kwezi n'urugero, wewe winjiza miliyoni 7 ku kwezi, urumva iyo tandukaniro. Ikindi ugasanga wenda papa Herve we akazi ke nikamushyiraho pressure nyinshi, igitutu cyinshi n'ibyo turimo. Ntabwo mvuga kujyana no kwirengagiza isingano cyangwa iki, wese ashobora kubyirengagiza, ariko mu by'ukuri ubuzima turimo uyu munsi butuma inshingano tutuzuza neza, ibyo turacyemerana, kuko abana ntubarera ubasigira umukozi. Ariko hari ukuntu sosiyete nyarwanda ifata umugore wageze amafaranga, ugasanga n'umugabo yabigendeyemo, yananiwe kubyakira, ugasanga byabaye ikibazo. None se nkibaza, ese umugore Imana imureba inyuma nk'uko bavuze mu ijambo ry'Imana, amushyiriyeho limite, ntugomba gutunga amafaranga arenza. None ugasanga n'abagabo bakandamiza abagore bari kwitwaza ibyo ngibyo. Yego ndabyemera ko hari principles Imana yashyiriyeho umugore, hari na principe Imana yashyiriyeho umugabo, ariko ibyo ngibyo ntabwo bihuriye no kuba umwe yatera imbere kurusha undi, kuko buri wese agira destiny ko ntekereza. Yego, ikibazo gihari ntabwo nuko wenda navuze ijambo ry'Imana n'amahame cyane tugatekereza ko wenda ntabwo bikomeye, n'ubuzima busanzwe, kuko ukuntu umugabo aremye niyo byaba kuri no muri Bibiliya wenda tubivuge ko ibyanditswe byinshi, ariko abagabo baremanywe icyubahiro, ni abanyacyubahiro muri bo. Dukunda gusererezanya ngo bariyemera, ariko niko bateye. Niyo yaba ari umwana muto w'imyaka 2, ujya ubona afite ikintu cy'ikigo cyo kwiyemera muri we. Rero iyo umugore wahuye n'umugabo tuvuge muri mu rugo, ugahembwa menshi, ugashaka kwishyira hejuru, ugakandamiza wa mugabo n'ubugabo bwe bwo kwiyemera, uba wakishe. None se wowe waba uri umugore ufite ubwenge, ukajya kubera iki wenda twe kuvuga ngo umugore wawe wamukandamije, hari ufite yamaze kuba nk'indirimbo, nibyo bintu bizwi. Umuntu azi ko umugore wagize amafaranga asuzugura umugore warushije umugabo amafaranga aramusuzugura. Ubusanzwe babifate mu busanzwe aho ngaho bishobora kuba nturaganira n'umuntu ngo akubwire maze kubyumvana abantu batari bake, ngo man ngo happy mugiye sinshobora kubana n'umugabo ngo ndusha amashuri ngo ndusha umushahara. Ni ikibazo kiriho. Birasabwa ko tuyoborwa n'umwuka, niba ariko nabyita, tukayoborwa n'umwuka, ibintu turimo tukabijera neza. Niba ari umugore ukahembwa menshi, ntabwo ari impamvu yo kuvuga ngo ugiye gusuzugura umugabo. Gusuzugura umugabo ni umugore wabyitera, bisaba ko uca bugufi, bigasaba ko ureka, sinzi, hari ibintu bikorerwa gusuzugurwa n'ibintu bitandukanye. Umuntu ashobora kukubwira ati kanaka aransuzuguye, wowe ukavuga ati musuzuguye hehe? Ariko abantu babiri babana baba baziranye, hari uburyo usuzugura umuntu wenda utanikokomoye cyangwa utavuze iki. Akantu asozejeho niko nari ngiye kuvuga. Umugore abaye azanye amafaranga akayazana mu rugo, yes, avuga ni tugiye kubaka indi nzu, tugiye gukora iki, nuwa ngo ya mafaranga nubwo yakoreye n'umugore nayo umuryango. Rero n'urugo ni iki? Sinumva uburyo umugore abazanye za miliyoni tuzikeneye ngo ngire ngo bigiye guteza ikibazo aho kugira ngo bigisubizo. Sumunda abantu bazabimenya ko bibazize. Nicyo kibazo nyine. Niba bashaka abana bimenya ariko ubundi. Kuko hari abo tureba tukabimenya. None se umudamu wenda ni ministre, umugabo wenda ni umwarimu, biba bigaragara.
ariko ntabwo turabona ingo zasenyutse. Rero abantu bakire kuri ubwo ari timu, niba umugore azanye azamuwe akagira icyubahiro akizerwa mu gihugu, ni urugo rwahawe icyubahiro. Abagabo duhindura imyumvire, ariko n'abagore niba uzamuwe gumiza ibirenge hasi, guma uri umugore nk'uko watangiye uri umugore, guma uciye bugufi, zana ibyo bifaranga mu bipangire n'umugabo. Wize umumenyesha ngo hasigaye aya ngaya, ngo nayakoresheje kubera ko wumva ko ari wayakoreye. Aho nawe uzaba urimo kwisenyera, bazagutiza umuhoro kubera ko uzaba urimo kwisenyera. Ndumva ari izo nama nawe gira. Urakoze cyane, turabashimiye abatumirwa bacu, Papa Herve na Mayisimbi, murakoze cyane. Ubutumwa bwiza cyangwa se ibiganiro byiza mutambukije, turizera ko duhindura ubuzima bwa benshi. Imana ibahe umugisha kugira ubutumire bwacu. Murakoze cyane. Kandi si ubwa mbere, si n'ubwa nyuma muri Authentic Radio cyangwa TV muri Isanga, ari karibu. Murakoze cyane. Turabashimiye namwe mwese mwari mukurikiye ikiganiro bya bihe kuri Authentic Radio aho muherereye. Dushimiye abantu batwandikiye, dushimiye abantu baduhamagaye, dushimiye mwese. Imana ibahe umugisha. Tuzasubira ubutaha. Ubutumwa ushobora kumva wenda ubukunze cyangwa se ubushaka, ushobora kujya cyangwa se ibiganiro tugira hano ushobora kumva bikunejeje, wabisanga kuri YouTube channel yitwa Family Mountain TV. Family Mountain TV. Imana ibahe umugisha. Naho ubutaha kuwa gatandatu utaha, isaha ni yayindi. Shalom, amahoro y'Imana akomeze abane nawe.